Uturenze wese gute usibye uburebure Ariko bwawe? nawe Ndabarenze ibyawe. man, ndabarenze. Ibikorwa barabyivugira. Gute? Birigaragaza man, ndabarenze. Oya, usibye uburebure Oya, bigaragazwa nta n'iki? burebure, oya, nta burebure, simbarenze cyane. Rwose. Shefi, nari ngukumbuye. Iwe. Umva, nari ngukumbuye sha. Umva, ariko noneho ngufitiye iki? Inye. Ngufitiye new story, new story, ngufitiye Umfitiye story. iki? Shabure. Umva, iragurishwa, iragurishwa. Iwe, ariko nyine urebye nari ngukumbuye. Yego, Nari sha. ngukumbuye. Bre, sorry, barampamagaye. Nta n'amafaranga ugira. Oya, amafaranga ndayafite. Gute? Amafaranga- Ye, nta We ye. Se man, reka n'ubu duteje bari abakobwa. Ndebera uyu mutipe Ariko ba mwana, namwe byababaho. Oya, nta. Oya. Uriya mwana ateye neza we. Cyane utazi ingenda, ari ngukumbuye byatari. Ni uko utabizi. Oya, Ubundi oya, wihagararaho. uradusiba, ukaba nk'umuntu w'umugabo, Ariko man. keretse niba muri mu Umuntu Ubuse mwe ntabwo w'umusore mubibonye. nemera. Njye ntabwo byambaho. Umuntu w'umusore twemera koko. Oya, njye ntabwo Ntabwo byambaho, njye ibyanyu. ntabwo byambaho. Urakabisha, urakabisha. Ntugakunde inkumi ariko ngo ukabye wangu. Ubundi wisubira, ugomba kwisubiraho. Mbega umwana we! Sha Prince, umva, usigaye ukunda mwana aryoshye. Shora, umwana araryoshye, umva araryoshye, urabibona se? Aradufite umwana, arateye nese, asigaye arya ibiki we? Mana we, umva. Yego, umwana. Jesus, iwe ni kanopi wundi, umva araryoshye. Kabisa. Ntabwo wabyumva. Si ubu ntajya mu rugo ryarimo ba bendi nkuru, ariko nanjye ndi kanyankuru we. Bre, Ninde wabakije se? Sha nyine nawe urabibona tu. Mva nyine, akira rero. Uzi ahantu unyuze? Tubwire. Ngiye Tubwire. gutya. Umva, Ngiye ubanza gutya, mpuye wicare. n'abatipe. Wicare. Kanicare mbabwire inkuru. Ndagiye nyine nyura kuri ba Claude bicaye ahantu, Claude arandangariye yimenaho amazi. Reka, reka, wimubeshyera, Claude ntabwo Ntabwo yabikora. mbeshya. Ah, Gusa iramubeshyera. nyine nagenda gukunda ndi kwivugirana n'umuntu kuri telefone, mbona umuntu uretse ko nyine namwitse ko namubonye. Barakubwiye ko ibimudaringishwa kwawe, nakubwiye ngo umugendesha wafashoninze. Nta n'ibirenze, ariko nagendaga n'isanzwe. Gusa nyine nanjye ntabwo wanyura ahantu hari akaziga nk'uko ngo ubure guhindura. Shobora mu fatira araryoshye, fatira None araryoshye. rero ubwo byakunda ki guki? Umva, yego, kararyoshye. Mana we! Claude we, Claude. Nta namba yiwe mfite. Gusa Ntabwo igisetsa mani mwibwirira. sibyo nkumenyera ubundi. Cana umva, nawe cyaguha ngo wenda uhanyure, umva nawe wahindura. Fatira Gusa wonyine, wonyine. Reka njye kureba uriya mukobwa ukurangaje, ndebe koko nimba arenze, sibyo ra? Karenze ati ahubwo nawe ubwo. Oya. Nawe se wamubonye? Oya, ntago namubonye kuko ntago mbyumva ukuntu yaba akurangaje bigeze aho. Ntabwo wamubonye. Ahubwo- Ushaka Umva kumukurikira. ariko, Oya, reka jye reka. mprofite noneho genda, nunamubona ushobora no kumbwira uburyo namubona. Okay, numva sawa. Nagende. Ngende ndebe. Twumve ibimuvamo nawe. Sawa, Buryo sawa. wanankorera Nawe umuti ugende. reka. Sawa. Ariko ubutaha ntabwo bizongera. Mbese mani ibintu Gusa- nyine. Ndabona nawe ahageze, ngaho tubwire se uko ubutumwa bwagenze. Man, reka mbabwire ahubwo. Mwana, tureke kumugaya. Gute se? Uzi abasisita bari kumwe nawe hariya? Ah, uratangiye. Oya, oya, umva. Ugiye Umva, ariko kumbera nkawe ariko se? ariko wa mugani we, keretse nimba utari muzima. Oya, oya. Oya. Ubu se uragira ngo nanjye kwihera ijisho? Oya, ntabyo Oya, kwihera ijisho. urakabya. Aho nageze Umva nababwiye. nkubwire, utemeye waba utanemeye. Nababwiye, reka ntubinyemera se ko mbarenze man? Sha gusa nyine pi sha wice gahunda mana buri gihe nyine uratwicira mana. Sha, Sinzi. nyine mumbabarire pe, ariko Mbese ubundi nyine uri mu biki? Sha, hari igihe nyine biba byagenze ukuntu nkitaba telefone ngatinda, ariko ubutaha ntabwo bizongera. Mbese mani ibintu Gusa- nyine. Gusa pi, gusa bre, mumbabarire pe. Sha gusa nyine ubwo nyine naho utaha. Umva, ubu noneho ubutaha ninjye nzaba uwa mbere. Umva, uzaba Ntawe uzantanga. Rero mbabwire rero, nimuze dutembere. Hari n'igihe twabara kuri ba batipe, namwe mukareba ukuntu bari bumere. Umva, tugende. Muze tugende. Iyi mashini turayisigahe? Umva, tuyisiga hanze nyibike. Bibike cyangwa tujyane nyine tubereke ukuntu. Reka dutahe. Ikiganiro cy'uyu munsi cyabaye abakobwa gusa, kandi njye nta nubwo mba nshaka no kubyumva buriya. Oya, reka dutahe, ntacyo bitwaye, ariko anytime nawe uzemera. Ariko reka nkubwire. Ushobora kuba wifitemo ikibazo cy'uburwayi. Niba utabona ko bari abakobwa ari beza, nta n'ikindi kintu Reka uzabona. dutahe, reka dutahe, ibyo ni nabyo ntashaka kumva njyewe. Oya. Reka dutahe. Ntacyo, reka dutahe ariko. Sawa, Sawa, ntari tuzabonana, nyine. tuzabonana. Peace, reka rero sha ndarimba kumbuye. Sha Peace, wowe ubwo uduhe map bwabo bagiye. Umva, nimuze tugende. Ugomba kuduha Cyangwa map. namwe nimwajya hariya. Umva, namwe nimwajya hariya, hari igihe muri buhinde.